Umaru mwari yari Kampala ariko ashaka imodoka yamugeza i Kigali ariko kuko nta mafaranga ahagije yari afite arayibura nuko yemeza gutega rifuti nuko baragenda bageze mu nzira imodoka igira ibibazo barara mu nzira bukeye bakomeza urugendo bari hafi kugera i Kigali Nyirakamana ati ubu ngubu ejo nzajya kwicuza icyaha cy'uko nasambanye gatatu umushoferi aramubaza ati kereka niba ndi mwabikoranye ndetse ko twabikoranye kabiri gusa Nyirakamana ati ubu se koko turagera aho tutongeye kubikora